Onana. Mudushireho naratumuganireho. Abamwakiriye bari bagumyeyo bagitegereje Rompara aravuga bati reka tugumeyo tuzavireyo rimwe tuzanye. Onana. Ni Jean Paul wagiye kumusanga. Umuvugizi w'ikipe yagiye kwakira umukinnyi usanzwe mu ikipe. None se kumwakira ikibazo. Ugarutse. Ushaka yo kwakirwa. Umukinnyi uvuye muri vacance. Arakirwa reka n'umuryango arakirwa iyi abameze n'umuryango wera nka wundi wese w'abanyarwanda ubu ntushaka kujya muri gahunda muri Kenya wagaruka mama sherakaza kwakira ku kibuga cy'indege usuraza n'umugore wanjye ibyo bihoriye he uyu nawe niwe ufite emewe ntiyaza kukwakira kuri cyangwa sinaza ndi banda kubwira ngiye sinaza kukwakira kwakira icyo bivuze umukinnyi nkuye cyane nuko muyobora nuko mumenyera hari bwo yo kumenyera cyo kumwereka ko muri kumwe ngiye gushinya sanze umuvugizi arabuye cyose niba yagiye mu shuti cyose niba yagiye mu mujyana cyose kumufugiza ko afite mu deplace amugeze aho asanzwe abo bitwaye iki uzi ibi iyo ni urugero nka Rompara bayaje uyu yari kujya kwakirwa na manager we cyangwa akitegera taxi akagenda ntunyobye si ubwa mbere bunanaje hano sibyo si ubwa mbere urabona bivuze iki urabona bivuze kuyobya uburari oya nicyo bivuze ese arayobya uburari bivuze abayobya uburari ari umuntu umwe utazi kuyobya babone ko hari igishya cyabaye hari umukinnyi waje kuyobya uburari hari umuntu uyoboye konona ari umukinnyi wa Rayon Sports nimba yavugaye na onaga mwatinze gusanga ikigo cy'indege mfashe ku eseru ni ndamuteze none se eseru nategereje urabona amafoto eseru yaje na bizi ariko yaje na foro karefe onaniwe umusitari onaniwe umukinnyi umusitari natwereka ifoto ya eseru ujya mu bwiyeye none se kumwakira ni ikibazo ko eseru ko atakiriwe tutanamubonye kuri twitter ya siporo niwe yakiriwe twita ko tutanamafoto twabonye ese ntabwo ari big deal ntabwo ari umusitari ku buryo wamwakira nka onana ni umwe mu ntwaro rero izagenderaho se zigiye kuza kuko irimo gushaka abandi bakinnyi babiri rutahizamu mu mwanya ndetse wa ese abaye intwaro se noneho kandi yivunikisha umwakarega ni uwanyu uziko onana yari arimo agomba kurekurwa na Rayon Sports wabonye amagambo yatangaje urabizi kuri Rwanda magazine urabizi ntabwo byigeze bibaho ntabwo byabaye banze no kumugurisha ntasi gutekereza ngo kumwirukana ibyamuvuzweho byose ngo abakinnyi bagomba kurekurwa kwirukanwa ngo arivunikisha ntasi na match zikomeye ntagira gute apera ngo aramutaguye ibyo se byatumye urekura umukinnyi hari ikintu rero bakoze muri jouer wawe uretse ibintu by'amatiku ari nabyo bya makenzi akaba yarigenda uyu mukinnyi wavuga ngo ndamurekura kubera ko ntawamurekura tubwiraga hano ko perezida ari yemeye no kumugurisha nyine ntawamurekura niwe ubwawe niwe tubwiye ko ari yemeye no kumugurisha ese uguze umuntu miliyoni 15 ubonye uguha 50 wayanga kandi uzi ko kuki yayanze yabashijwe ku byavuzwe ko bashobora ko yashobora kutagaruka muri siporo nawe yabirabyumvise yavuze ati ntangiye kubimenyera abafana baravuga kandi ni ibisanzwe ni ikipe abantu bakunda cyane ni ibisanzwe rero ko abantu bavuga ariko nk'uko nabivuze na mbere hose mfitanye kontaro y'imyaka ibiri ubu hasigaye umwe na Rayon Sports kandi ndi umuntu ukunda gusoza ibyo natangiye ahubwo wamwugeze vuba akaba rero ngo abajijwe niba abantu bamwitegaho onana mushya ugereranyije n'uwa sezo yahise yavuze ko ngo atavuga ko ari onana uzaba utandukanye cyane niringiye imana ko izamfasha imvune zikanjya kure kugira ngo nzabashe gukina sezo yose neza aratangira imyitozo ubwo arahasanga na Felicien na Yesu ubundi aya ni amahirwe ataza kenshi Rayon Sports yaratoraguye itunamye uyu mukinnyi reka nkubwire urwego ariho ntakubeshye uretse na Rayon si n'urwego rw'iyi shampiyona yego n'iby'imvune hari igihe zibaho ariko uyu muhungu iyo ari muzima ari mu kibuga ni urundi rwego akina umupira pe azi umupira ndibuka neza mace ya peri yavunitsemo hari abafana ba peri bamwiye bati imana iradukunda uyu mukinnyi yarangiza iyi mace kare katubayeho karenze
bonye ubutumwa bandikaga mu magrupe cyagiye bavuga bati onana yariye ativunikishije oya shabari mu mukocoye gatatu mbibere ariko naye buza tumushyira ariko abantu bakaza batumuntu yivunikishije ubutumwa ati ngo nabantu barwanya ngo musubire no kumwirukana kipe z'abafana zara bamusubire no kumwirukana onana bari bagiye kumwirukana ndabona ubutumwa bwavugiye muri kuri ngo yari muri plan za Rayo bavuga ngo umuntu arivunikisha ati bamutegura urabona match za PL ngo aravunika umuntu akavunika hafi sezo igice cya sezo ariko umuntu yababaye ngo ari na test bagiye kumukoreshereza sinzi niba ubizi bagiye kumusuzuma ngo barebe imvu nuko bimeze ibyo bisubiza ntabwo ndibuze kubitika natubwiye ati onana n'undi atubwiye harya ni regis natubwiye ati onana yararize atabonye n'uko umuvugwaho ebana maradi yaravuga tumwe oya onana dukoresha ahubwo nitege bamusanga izindi ntware ebyiri n'uriya murundi nabo ni n'umukinnyi buriya ni n'umukinnyi ufite discipline wumvikana ubundi ubundi abandi bakinnyi iyo amaze kuba umustari abona ikipe imukeneye atangira gukora chantage atangira kwanga gukina akayishyuza onana ntago ari komeze Rayon Sports yari imubereyemo amafaranga kugeza ejo bundi ataha asaba amafaranga arabwira ati nimumpa amafaranga yanjye nkeneye kujya iwacu litede amubwira ati nta mafaranga mfite urumva nta mafaranga ahari ushobora kubonera amafaranga y'impamba ibihumbi magana atandatu by'amanyarwanda yishyuzaga miliyoni eshatu bamuhaye ibihumbi magana atandatu ubona naremera arataha urumva abantu bakiriho cyangwa bakime bambe ba cyokora hagati ariyo baje kubona amafaranga baramuha urumva bamwoherereje urumva byari ibihumbi bibiri na magana ane bari bamusigayemo by'amadolari urumva ni miliyoni nk'ebyiri n'ibihumbi magana ane baza kumwoherereza amadolari igihumbi na magana ane ari iwabo kugira ngo ayasigire umuryango akore muri tike hanyuma igihumbi gisigaye ababwira ko bagishyira kuri konti y'i Kigali bakiverisa kuri konti y'i Kigali ni ukuvuga ngo uretse imishahara kimwe n'abandi bose nta rekiritema yishyuza ariko atansiyo ntabwo ari ku bushake yari ababwiye ati amafaranga yanjye ntarayabona ntegereze i Kigali kereka muri Rayon Sports harimo ikintu cyo gusaranganya ntegereze narihanganye bihagije amafaranga ntarayabona ntimuntegereze niwe yamfatishije urumva urwanga abantu bihaye barasangira ariko muri Rayon Sports icyo bita nko gusaranganya uya Karenzi ruzi nkaho ugiye umuntu yarambwiye Karenzi yambwiye ati kugeza n'aho abatoza bashya badafite imyenda bayikura hese badafite imyenda yo kwambara batoza bambaye Kiyovu ati kucara ingingo yambaye ikabutura muri polisi shyiraho ifoto urebe shyiraho iriya foto nagemanye vega nashyiraho ifoto urebe ati babaye imipira ibiri baza abatoza kandi ari umunsi ntiryarira Adrie nzi neza ko yagiye kugura imyenda ati baba ati imyenda ejo bundi Pablo yabuze ibyo yambara ziyambara ibyo ashaka mbese mu gihe ahantu hari iduka ry'imyenda yari ifoto y'abatoza babiri mbese nimba imyenda y'imyitozo umufatanyabikorwa uyitanga atari yayitanga Karenzi kugeza abatoza ngo babuze bati urumva hari ingingo yabuze bati iminsi itanu y'imyitozo nta muyobozi n'umwe aturutse prosperi ugera hano utaza guteranya hari ingingo na komite oya ni wese ubivuga ibyo ni umuntu wese yabibona niba batahagera se ubivuga ko ari amakuru aba hariya mu nzozi ese n'uyaje y'ubutaka yaje na volukano ni yo mpamvu batamu yaje na volukano ntibamenye n'igihe hagiriye ngo eme ngo rero hagarara aho ngaho ese naciye impaka uretse zoom ngo iyo kabutura ese no aje n'iy'ubutaka ariko bambaye iniforume ya akiseri reka reka nagare iniforume iniforume zayo imyenda yo hejuru si iya Rayon ni hejuru ni Rayon ariko hasi ni amakabutura bafite iriya kabutura ni iya polisi izuma igereza uyirebe ni polisi rwakayambara iyo kumumena ireba ariko abatoza hasi barirwariza reka bagomba kuba bambaye imyenda aho bavuga ati iyi jezi nayo kuko itariho muterankunga sikoro nayo ihari jezi ni ryo mutero ariko ni jezi za Rayon wenda yakabutura ni ya polisi se yakabutura ishobora kuba ari ya polisi neza ko mbona reba ku ruhande hano jezi za polisi erega byose icyita rusange ni kimwe Axel ni ikibazo cya cy'imiyoborere kiri muri Rayon Sports kimfite amatsiko ese no byanze bite
ikizavugirwa muri inteko rusange. Inteko rusange ikindi karenze ngo cyabaje staff. Ikindi ngo cyabaje staff, urabizi ko kuwa kabiri bakoze rimwe bakora mu gitondo nimugoroba, ariko abakinnyi ibi byo kurya barabyinubi, baravuze bati ibyo si ibyo kurya. Yego bari ya ibiryo byo mu nzove. Uwatekeye witwa Murenge sese uki batekera ati yatetse ibiryo abakinnyi birabananira, baravuga bati ntabwo tuzadukora rimwe nimba ari ibingibi. Mutoza ngaze yarakaye cyane, twirire mu rugo ntagafoto se k'iyo pura ngo turebe yatetse ubugari nawe se uyu munsi. Uyu munsi nabwo ngo barakora kabiri mu gitondo nimugoroba, ati amafunguro naza kubera atari meza abakinnyi ntabwo akora nimugoroba. Abakore bari barekura bajya kurya mu ngo zabo mu rugo. Ese mwari muzi ko Rayon Sports bigenze neza izaza n'umunyezamu ukinisha amaguru w'umunyamahanga? Ntabwo mubizi ishobora no kuza n'umunyezamu ngo w'umunyamahanga ukinisha, ushobora gukinisha umupira wo hasi w'amaguru w'amaguru gute nyine gukinisha n'amaguru uzi gukinisha amaguru ngo muhenshi amagambo niri kuvuga w'umunyamahanga rero birashoboka cyane byahita bibabarisha nabi se nanjye ariko mbona byababarisha nabi. Gusa bafite impungenge ko bano bakinnyi b'abanyarwanda utari wa murundi se match zikomeye Jonathan urumva match zikomeye bagira gutya bagahamagarwa ugasanga niba ari ikipe n'izi ikipe ntoya nazo ngo zizigeze n'izishobora kukubwira ati amanota tukunyureho ibyo bintu rero ntabwo muri rero babishaka ariko bakizera Adolphe nimba batarabashije kugumana na Olivier. Adolphe amuye icyizere na baboneri ako cyane cyane nka muri disposition abageraho ubwo kuri reyo. Ikindi kintu hari Felicien gahunda no kwimyitoza agomba kwikora mu gitondo kubera ko urumva cyagitegerejwe nk'uko twabibwiye abantu nuko kwa gatatu sheke bagombaga kwiverisa ejo bareverishe rero amafaranga ashobora kuba yagiye ariko n'amafoto ye njye sinamuzere igaragara neza mu Felicien Rayon Sports ya tukumuza nano ureke ya foto ari kumaza na parahita mwibuka ntabwo se bambwiye ko yakoze imyitozo muri reyo bakoze abandi barakora nimugoroba mijoro la limited bati muze tubaho ibibanza byo gucurizamo no kuri shiki by'amagara mere ko wakundiga IEB aha niba ari atatu Ayes Kigali niyo ngiyo aramubona neza. Reyo nzayiterekaho nizana abakinnyi babiri navuze muwinga wo ku ruhande rumwe rutari urwabonana urundi n'umwataka umwataka kuko ahandi ho ndabona muntu ya dota ubwo munagira kukwemeza yapfundikanya bikagenda neza munagira kukwemeza ya gatatu ni iyihe muno ndavuga eshatu nizo iyihe ni iyihe imwe nyine muri mu gikombe naho iyihe Ayes Kigali Reyo Reyo ariko icyeretse iguze kandi abakinnyi bafite statistike na Kiyovu na Kiyovu urambabaje nyamukanda gera mu kibuga kigaragara urambabaje wawe yakira anakuko nakugira inama yo kuba yakira umusifuzi Celestinus mutara mwari sinzi igihe nzakubwira ko umunsi umunsi arumuntu w'umucima kandi twarimo dusangira hirya ejo ndavuga ati ikijyana nyamukanda ikipe ifite ubushobozi bwo gutwara igikombe nyamukandagira ntihari nta mibereho irimo iradandabirana iri ku cyamunara ariko umunsi yazutse niyo yonyine ifite ubushobozi bwo kuza ikiganiro mu gihe ikibayeho gutya ikimeze gutya igikombe kizajya aho bita ishyoronge dore aho turi akisere ko bari ku mumanuka yemeje bite barambaza iki ikipe n'amafaranga ifite niko akisere ko mbona mumanuka yemeje ikipe n'amafaranga ifite uragize ati navuze rero ikipe n'amafaranga ifite ahubwo bareyo abo ngabo usanga nari ikintu batanga mu ikipe ikipe iraho ngaho uwo niwe Felicien rero ngira ngo ahangaha Felicien hari solution kuri kabiri irahari niwa ngo ikibazo cyo kuri kabiri rwose mu ikipe Rayon Sports cyakemutse impamvu abakinnyi n'abatoza badafite imyenda amafaranga abakinnyi barahari kit manager yirukanwa Claude imyenda yose arayitwara
Yirukanwe se? Na za baro. Bazanye izindi nshyashya. Hehe. Kitima nuko atamwishye ibyo muri makarabaye. Hehe se. Ye? Ni kwande? Usibwe nibyo. Muri rero. Eh Claude wabanyezamo. Kitima manager. Claude ndamubwira. Eh Kitima manager. Kitima manager atwaye imipira n'imyenda. Simbizi. Karabaye. Claude se ibyo bintu nibyo? Kanze mubaze. Claude ngira nimero ye. Muhamagara umubaze. Muhamagare. Mushyire live. Mushyire live. Mukazi baramwirukanye? Kiti manager. Kanze muhamagare. Ako se ubwo bituma bamugani nubwo duhora tuvangura yazagura rutahizamu n'umuwinga byari. Erika zigenda. Ndi kureba ko weekend iravamo. Twinjiye mu byumweru bibiri bibanziriza shampiyona. Ubundi Ferwafa nituryohereza ikintu isohore karandiriye. Ko nana kirimo kiguha ubutumwa ngo nyamukandagira bazagitwara pakare yizutse abandi keretse kukigura muri alimentation ngo ariko kugitwara nireyo yonyine uziko atenereba nabi reka nkubwire amakipe ari tayari kuyitera rero turu ayo Kigali yo nibisanzwe Kiyovu nayo umuzayirwuje nayo ariko byakunda ariko jyewe biteye amatsiko cyo kuzenda gutekereza nk'umuntu rusange leta adazabwira icyo abantu bazo kwita manager yatwaye ibinyenda kwita manager twumve batamubeshyera batamubeshyera rwose bamubeshyera icyo ndi kuvuga Yuvenari nta yindi ntwara agomba kongeramo muhire Kevin cyo ko kiyovira nubakitse mfite b'abarundi baracyahari nundi ntaragurishwa nubo bavuga ngo azajye mu ngo kugurishwa iburugo hanze uyu abiki hariye muri rero bamwerekana mu nama y'inteko rusange ayo abakoze akantu angereyo surprise na koma amashyi rwose hariyo ngo surprise ariko umuntu wita Prosper kutajya wiburira wagize agakora icyo ukora mbere y'uko na sezi itangira ukazaza wikoreye uwo bita okwi mu nteko rusange umufite aho ngaho ku bitugu ukamudepoza aho ngaho ndakubwiye ngo noneho hahita hashya cyane kuko rero ukuntu idodadoze bakoze ikintu cyiza pe kuzana abatoza hakiri kare n'abo bantu tuva ngo ntibato baracyari ku rwego ruciriritse bakaba aribo bigenda bijonjora bazana nyine bamwe byanga n'iki bakabigiramo uruhare bakaba baratangiye kare gusa n'abashaka kubatyaza ni intwari ebyiri zakwiyongeramo ubundi sezo ikaba nk'izindi umururukaka ariko ikibazo urareba retired ukareba ntarekareka ni mu gicuku nacyo nkwijeje rero ni mu gicuku Rensport iri hariya nta buzima ikipe igendera gishonga nk'isabune abantu babirebera kuri rero rimwe na rimwe ngira ngo baba banayanga yewe akizere kangira agenda mbona akizere kangira umaze igihe bitatu wizeye uvuga ngo ejo akizere cyanjye kiri kuri rero ndashaka gutekereza ritada yatinyuka agaseruka mu misango niba ari imisango hariya kuri stade kuri Rayon de nta kintu kizima yabasekeje Prosper muri baho ku inti yajyamo Prosper umukinyagura abari miliyoni enye esheshatu none se mu myaka ibiri okwi wawe ni umushahara gusa w'ukwezi kuri Kevez Kevez kuri umukinyagura ba Kevez ku mwaka ku myaka ibiri ku mwaka umwe Ntabwo ntaba yatanze yose arongera nawe yongera abona Claude atitaba baragumye bakungikanye ari muri sale inde niba arayigezeho kanyamaya yatwara intebe inkweto n'imyenda y'abatoza n'abakiriro niko basaza cyane ariko se mwamagaye umuvugizi ako wa mugandi tumaze igihe muvuga hamagara umuvugizi twumve umuvugizi abikwemera hamagara Jean Paul twumve tumaze ubuzima bw'iki buryo bwiza umwanya kandi minota yagiye ntacyo yagusubiza wowe umuvugizi uravuga ntacyo nyine ya maze uri ikipe imeze arakubwira ko imeze neza tangiye imyitozo maze wamuhamagaye wowe ntufite nimero ye